mabugoye baza batekereza ngo kubwira imana noneho yavuga ati mana nkeneye inzu kandi uyimpe nzayishiramo icyumba cy'amasengesho akagira ngo ubwo avuze ngo azayishiramo icyumba cy'amasengesho imana irihuta mu masezerano nibindi nibindi numpa kiriya nzagikora Yefta kubera ubuzima yarabayemo bw'agahinda n'umubabaro imana imuhishizemo umwuka yamayongera ngo kandi ngo ikizaza imbere yanje maze gutsinda urugamba ngo icyo nicyo nzagutangira mana mureke kwishiraho imihigo idashoboka ngo nuhiga umuhigo w'umuryango uzawuhigane n'umuryango muri kumwe ugati yewe na hiziki ndagiye ku rugamba ariko nagiye mpize iki ni ukuvuga ngo umugore n'umwana bakamenya ngo yagiye ahize awawe umujane ku musozi Moriya numara kuhagera umuntambire bibiri ratubwira ngo umwana abajije se mu nzira ise yaramusubije ngo imana iri bugire gute iri bwironkere icyambere yarazi ko imana idakunda igitambo cy'abantu iri bwironkere bageze ku musozi bibiri ratubwira ngo afashe umwana agiye kumutamba marayika w'imana aramubwira ngo hindukira Aburahamu we abone intama iruhande iziritse nuko ubwo akosa atatu ya Yefta atatu ngiye kuvuga makosa angahe vuza angahe atatu amakosa Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV tabo cy'abacamanza ibice ni 11 umurongo wa mbere tabo cy'abacamanza ibice 11 umurongo wa mbere umugireyadi yari umunyambaraga w'intwari kandi yari umwana wa maraya kandi gireyadi niwe wamubyaranye bamubyaranye ariko umugore wa Gileyadi amubyarira abahungu abo bamaze gukura birukana Yefuta baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi mugore nuko Yefuta ahunga bene se ahungira mu gihugu cy'Itobu aturayo maze Yefuta ateranya abagabo b'inguguzi bakajya batera abandi hahise iminsi Abamoni barwanya Abisiraheli nuko Abamoni bakirwanya abakuru b'Igaleyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke ava mu gihugu cy'Itobu barambwira ati ngwino ubu umugaba wacu tubone uko turwana n'Abamoni Yefuta abwira abakuru b'Igaleyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data niki gituma muza kunshaka ubu uko mubabaye nuko abakuru b'Igaleyadi basubiza Yefuta bati gitumye tuguhindukiriye ubu kugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni nitumara gutsinda uzaba umutware wacu utwara abatuye Igaleyadi bose Yefuta Yakobo 29 umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta anyura Igaleyadi n'imana se ajya imisipa Igaleyadi ava yafata mu Bamoni nuko Yefuta ahiga umuhigo ahiga Uwiteka umuhigo ati nungabiza Abamoni ngatabara amahoro ngabatabaruka amahoro mvuye kubatsinda ikizabanza gusohoka imbere y'umuryango w'inzu yanjye kunsanganira kizaba icy'Uwiteka nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa Yakobo 34 nuko Yefuta aratabaruka agiwe imisipa yenda kugera iwe umukobwa wasohokana utuntu dusa n'ishakwe abyina ajya kumusanganira kandi umwana we yari kinege nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi utari uwo amubonye ashishimura imyenda yaravuga ati ye baba we
mwana wanje kumbabaje cyane ko urimo wampagaritse umutima kuko naguhiga imbere y'Uwiteka none simbasha kwivuguruza komeze aramubwiye ati data ubwo wahigiye imbere y'Uwiteka mpigura kuko wahize uko Uwiteka yaguhoje ababisha bawe babamone nyuma umukobwa abwira se tunyemerere icyo ngusaba ubundetse amezi abiri ngende manukane mu misozi nabagenzi banjye ndirira ubukumi bwanjye saramusubiza ati genda aramusezerera ngo amara amezi abiri ajyana n'abagenzi be arira ubukumi bwe mu musozi mu misozi nuko amezi abiri ashize agaruka kwa se nawe amuhigura Uwiteka nk'uko yari yahize kandi amen. Ndabiyegereje mu ijambo ry'Imana mwese abadukurikiye muri aka kanya ushobora kuba uri kuri online cyangwa se hano ndagira ngo tuze gufatikanya tuganirire ijambo ry'Imana muri aka kanya kandi ndagerageza ngende gahoro kugira ngo turebe icyo dukura muri iri jambo dusomye. Yesu abagirire neza. Ubuzima bw'imvange. Ubuzima bw'imvange nibwo tugiye kuganira. No kuvuga ngo no buzima buri mwigihe kimwe umunezero ikindi gihe akabamwo umubabaro agahinda go buzima nibwo tuganira muri aka kanya kandi Imana idushoboze namwe muje kugira ico mukuramo twese tugira ico dukuramo. Urya umugore uri muzara azahura n'ubu buzima bwombi. Ubuzima burimo umubabaro biterwa n'ibise ariko kandi iyo amaze kubyara azayinjira mu buzima bw'umunezero kubera umwana abyaye. Birashoboka ko yakongera kwinjira mu bundi buzima bw'agahinda iyo umwana agi apfuye. Ibi turabisoma muri Yohana 16 no kuri 21 murahasanga ayo magambo. Yeso yabaye urwo rugero gubwo buzima burimo ngo imvange. Iyo yitegerezaga abigishwa bamuhagaze imbere akareba umusaruro uzabavamo yarishimaga yaranezerwaga. Ariko nanone iyo yabonaga umusaraba nawe uri imbere ye agiye kuzahura nayo kababana kagira gahinda. Amen. Ubuzima bushobora kugutera umunezero mugi uhaye ubona ibintu bizamuka kanezerwa. Ariko nanone bushobora kugutera agahinda n'umubabaro mugi ibintu birimo biyangara ubona bikumanukana. Pole ku bantu barimo babona ibintu birimo bibamanukana hari igihe bizongera kuzamuka. Hallelujah.
ubuzima bwacu ni melange kuvuga ngo harimo mwugo ruhurirane nyine kumunezero nagahinda numubabara melange umwana iyavutse mu rugo haraho natangiye ndavuga ngo uyu mwana ashobora arakunezeza iyo umubonye ariko hagati ya yakuru uzusangamo ibintu bigenda byivanga rimwe na rimwe usanga umwana mu rugo amafere pu akamena ibintu zose akikahitana akamena mwarabibonye kenshi birashika ibi biba bishatse kuvuga iki biba bishatse kuvuga ngo uhindura ibindi kuko ubuzima ni imvange nuko uvuga ngo ni byiza ku mwana mbe na biriya kugira ngo ibindi nabyo bishabize haleluya urya nico gituma batarabyaye bagenda na gahinda agahinda kambere agendana agura ibintu bigatura bikamusazirawo hakabaye mwumwana ngo azabikwita ishoti bimeneka amaze agura ibindi sima bw'imvange haleluya hari ibintu twumva mu buzima rimwe na rimwe tuzatwumva ni ibingibi burya abantu baza bumva cyane kumanuka ariko ntibumve cyane kuzamuka bigenda gute hari abantu ubwira ngo yewe nje ubu abadayimoni banteye baraye banteye tukakumva cyane banteye bari banishe nukuvuga ngo twumva kumanuka cyane kuriko kumva kuzamuka ariko uzabwira umuntu umubwira ati yewe naraye mpuye n'abamarayika twasabanye nka kumwe Yakobo yahuye n'igicu cy'abamarayika so ni ibiki ntituzemera ni ngaho twemera amadayimoni kurusha kwemera abamarayika kubera gahinda n'umubabara amen buja mu buzima hagomba ijoro hakagomba n'amanywa ni ngombwa tekereza nawe habaye ijoro gusa twaba twaragowe tekereza nawe habaye amanywa gusa amanywa noneho dufata amanywa ubu tugira amanywa gusa abantu bamwe baba barakoze barapfuye batagira repo tuba twarijwe n'iki no gukora tutaruhuka hakomba amanywa hakomba nijoro bishatse kuvuga ngo hagomba kuba ubu buzima bw'imvange haleluya tugaruke ku buzima bwa Yefuta tuse kureba amasomo dukuramo bibiliya twige ku buzima bwa Yefuta nkurikire cyane kandi ndagenda gahoro twige ubuzima bwa Yefuta burimo ibintu bibiri bibiliya iratubwiye ngo Yefuta yari umunyembaraga ngo ariko kandi akaba intwari umunyembaraga cyakabiri akaba iki intwari burya abantu b'intwari bose sabanye abantu b'imbaraga bose si intwari ariko
kimwe intwa imbara abanyembaraga bahuriyeho bose ni kingiki barajya cyane abantu babanyembaraga bazabajya ariko kandi nubwo cyacya cyane ashobora guhunga ku rugamba bivuga ngo ashobora kutabintwari Hallelujah. Ikibazo cha Yefta cyari kingiki. Kubyarwa na maraya. Kubyarwa na maraya. Imburu waravutse muri ubwo buzima ihangana. Kwango niburi kinyenda ihangane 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 twihangane turiga tagenda gahoro twike ihangane Bibili iratubwira ngo Gereyadi yari yaramuzaranye n'umugore. Kandi ngo amare Gereyadi aramuzana amurerera mu bana be. Mva. Nimba ufite umwana wabyaye hanze, genda umucure atahe umurerere mu bandi. Acana na potopoto. Fururi ya mwana. Turi kumwe Hallelujah Tugende gahoro musi twige gahoro Ariko bibiri iratubwira ngo Benese bamaze gukura ngo bamugirira ishari aramubwira ngo nta mugabane mu bya data Ye kimwe tusiga ku buzima bwa Yosefu nibikomere yatewe na benese nzagaruka kuri aka kantu aka nzakagarukaho ntamugabane umva abadamu abana b'abagabo nabo n'abana umwana w'umugabo nawe n'umwana ariko nongere nkubwire nawe umwana w'umugore nawe n'umwana nimba waramukunze mukundane nabo yasanye nawe n'umwana tuza umwana n'umwana nawe n'umwana nk'abandi asase watuje kuko urimo guta ejo hewe imbere tuhazi uwo wanga ejo he tuhazi Ninacho gituma ugomba gutuza. Ariko nanone ngaruke. Abagabo bagenda baca hijya mu bagore. Nimba warashakanye n'uriya nawe mutungane n'uwo wundi. Amen. Turagenda gahoro turi muri risomo. Umva ujya ndabwira abadamu ibise byose z'umwana zinda uhaye ubyara byose ni bimwe birasa ibise simwe mwabyaye timuzi gise cy'umwana n'uriya nawe yagisigise cy'uriya mwana
ko ibise byose ari bimwe ukundira uwawe kubera ko wababajwe n'igise kundira nuwa mugenzi wawe kuko nawe yageze igise ari mu muzara tubusa Yefta arasohoka Bibiliya iratubwira ngo arasohoka agenda tazi yagiye arasohoka Burya hari abana basohotse bagenda batazi iyo bagiye n'ubuzama yubobozi ruzwe basohotse batazi iyo bagiye Yefta nawe yabaye mayibo twaratakaje ariko hari umunsi tuzagarurirwa icyubahiro n'ubwiza mu buzima twaratakaje waratakaje ariko hari umunsi Imana izakugarurira icyubahiro cyawe ikugarurire na bwa bwiza bwawe wagiraga kandi wese bafite iminkanyari kubira stress z'ubuzima barimo bacamo tuza humura Bibiliya iravuga ngo aragenda afata abandi bantu batawe muri societe kugira ngo bagire gute birwaneho wajya Yefta yaragiye afata abandi nabo batawe muri societe abahuriza ahantu batangira kwirwanaho Bibiliya iratubwira ngo bakaza abanyaga bagenzi nukuba ngo baje handu abagenzi bakunda guhurira bakabanyaga kugira ngo birwaneho bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo gutabwa burya gutabwa mu buzima gutabwa gushobora gutuma umuntu agera ku bintu bibi cyane cyangwa se byiza cyane kubera gusa gutabwa umuntu iyo yatawe haba nawe ubwawe iyo wibwiye ngo bakwanze hari ukundi uzugumuka ukagumuka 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 iyo umuntu yatawe asobora gukora ibintu bibi cyane cyangwa byiza cyane Amen tekereza ko ndimo ngenda gahoro murimo muvu igiye kigeze Yefta twigeza turi muri Yefta turi mu busima bwa Yefta baramukenera humura hari giye nawe bazagukenera mu buzima tuza kubera ko igihe cyawe kitaragera tegereza igihe nawe bazagukenera Yefta igihe kigeze baramukenera Amen baramukenera bitewe niki n'ingabo z'abamoni zari zibateye abamoni Ngena fatu tuntu duto mutwumve abamoni baturuka kuri Loti abyaranamo n'umukobwa we wanyuma w'umuhererezi niwe babyaranye babita abamoni imfurakazi ye babyaranye abo bise abamoab noneho bari ko barwana n'abamoni kuko tutazi imbere tuzatwita kuri bari abantu batawe tituzi imbere yacu nico gituma tugomba kwita ku bantu batawe hari ibintu bamusezeranyije bibiri Yefta bibiri ramubwira ngo bamusezeranya kuko abo umugabo n'umutware wabo umunsi bamugaruye bamusezeranyije ibintu bibiri alafwa ikintu cya mbere baramubwiye ngo ngwino tubere umugabe kandi ngwino tubere umutware
umve cyo bamukoreye bahise bamupositiona atarakora iki atarakora action no kuvuga ngo yahawe position yahawe umwanya atarana urwanira bamuhayizina iryo zina tarari haranira ariko nanone mu buzima nuhabye izina uzari haranire kugira ngo urigereho kandi kuri hanarira nukurwanira abantu Dori kintu yafuta yakoze. Nimo gusubiramo muri ya magambo yose twasoma. Yefuta ikintu yakoze niki. Yashize amahoro imbere kuriko gushira inkota. Ni ukuvuga ngo yahamagaye abamoni aravuga ati nimureke twumvikane. Mu buzima uzushira amahoro imbere kuriko intambara. Amen. Solution pacifique. Rizazo shaka. Kamere ya Yefuta yari umuntu wa mahoro. Nubwo yari yarahuye na biriya bizima ariko kamere ye yari umuntu wa mahoro. Bamaze kumunanira hari ikintu yakoze Bibiliya itubwira Bibiliya itubwira ngo bamaze kumunanira hari yatwasomye kuri 29 haravuga ngo umwuka w'Uwiteka amuzaho umwuka w'Uwiteka amuzaho Bishaka kuvuga ngo uwiteka deja yari yamugabije urugamba. Igihe cyose Samson yarwanaga agatsinda nuko umwuka w'Uwiteka wamuzagaho akagira imbaraga agatsinda. Amen. Ariko mwumve ndagarutse kandi ngiye sasa muri ariko. Ariko kuko yari yaramenyereye ubuzima bw'agahinda kubera ko yamenyereye ubuzima bw'agahinda ngo ahita yongezaho umuhigo katuvugike burya abantu bamenyereye ubuzima bugoye Baza batekereza ngo kubwira Imana noneho yavuga ati Mana nkeneye inzu kandi uyimpe nzayishiramo icyumba cy'amasengesho akagira ngo ubwo avuze ngo azayishiramo icyumba cy'amasengesho Imana irihuta mu masezerano nibindi nibindi numpa kiriya nzagikora Yefuta kubera ubuzima yarabayemo bw'agahinda n'umubabaro imana imuhishizemo umwuka yamayongera ngo kandi ngo ikizaza imbere yanje maze gutsinda urugamba ngo ico nico nzagutangira mana mureke kwishiraho imihigo idashoboka mwibwira ngo niko gukora kumaranga mutima yima Amen. Indahiro idafite agaciro. Umwuka w'Uwiteka yamujeho urugamba rwari rwatsinzwe. Tuje kureba sasa. Turebe ingaruka z'uyu muhigo. Turebe. Yefuta dore amaze gutsinda urugamba kubera ko Imana yari yarumugabije yaje yishimye
yaje yishimye ariko watunguke kwire ahura na gakobwa ke kiki kikinege si muri myenda ye baba we ye baba we ye baba we ubuzima bw'imva hari abantu bazi mu buzima bazavuga ngo nje iyo nsetse rimwe ngo bwa kabiri ndarira nje we ndisinza mero kwezi icyumweru kimwe gishize nseka icya kabiri mba ngitezemo amarira iyo kwezi kumwe gushize ukundi mba ngutezemo amarira yevuta yarasetse atsinza urugamba yongera ahura n'ikibazo cy'umwana umwe yarafite Yesa guhumurize. Amen. Yesa duhumurize. Turebe. Amateka no ntangiye gusubiza ibibazo bimwe na rimwe. Dore uko byari bimeze. Burya amateka ya Isiraeli. Iyo abagabo babaga bari ku rugamba abagore babaga bari mu marango mu misozi bahaye bareba abagabo uko bahaye barwana. Barangiza batsinda abagore babaga bari biteguye kuririmba indirimbo ni nacyo gituma Dawudi umunsi atsinda Goliyati indirimbo banye bayihimba tayari barayiririmba bivuga ngo baraho barebera bagaze baba baraho bahaye bareba bategereje kugira gute gufeta insinzi Yefuta ya mateka yarayasa Hallelujah. Hallelujah. Kamvuga makosa atatu ya Yefuta atatu. Ngiye kuvuga makosa angahe? Vuza angahe? Atatu amakosa. Turangis. Ikosa yambere Yefuta yakoze niri eko tuzuvuga ibintu byose tu ubuzima bw'imvange twigiremo ikosa yambere ya Yefuta niri ngiri kasyo no kuvuga ngo nuhiga umuhigo w'umujyango uza uhigane n'umujyango muri kumwe ugati yewe nahiziki ndagiye ku rugamba ariko nagiye mpize iki nukuvuga ngo umugore n'umwana bakamenya ngo yagiye ahize iya bivuga mu mujyango kari akana ntacho kaba karaba Yes, Hashem. Hallelujah. Hallelujah. Yo ni kosa jambe. Ni nacho chato miumune zero we. Witu hindu kiki agahinda. Mese. Ikosa ya kabiri niri kandi vuge gutya ariko ye tuziga bibiliya nabonye umwanya wo kwigisha bibiliya niyo nzagaruka cyane vuge iki kudasoma ibyanditswe Kudasoma ibyanditswe na akaga gakomeye umuntu wese utazusoma ibyanditswe kuri we na akaga gakomeye ati gute abarewe
ngiye gusubiza ikindi kibazo cyakabiri abarewe bice 27 umurongo wa mbere kugeza kuwa kane cyangwa wa gatanu kosa rya kabiri kudasoma ibyanditswe tugende kudasoma ibyanditswe abarewe wahabonye 27 murongo wa mbere kugeza kuri kane Uwiteka abwira Mose ati aha bwira Abisiraheli uti umuntu nahigura umuhigo aha niba ari uwo guhonga abantu aha bazaba b'Uwiteka bacunguzwe igiciro uzacira soma titre banza usome titre twumva amategeko y'imihigo aha nayo gucungura ibyahonzwe tegeko y'imihigo nayo gucungura ibyahonzwe komeza murongo wa gatatu umugabo uhereye ku myaka 20 avutse kugeza ku myaka 60 ujye umucira shekeli z'ifeza 50 zigezwe kuyahera umukobwa cyangwa umugore ujye umucira shekeli 30 subiraho umukobwa cyangwa umugore ujye umucira shekeli 30 30 umuhungu uhereye ku myaka 5 rekaho ngabo tushe kuraba bacu bisomo bishatse kuvuga iki uyu mukobwa mu mategeko ya Israeli yakombaga gucunguzwa shekeli 30 ngo shekeli 30 yagombaga gucunguzwa shekeli 30 akaga ko kudasoma ibyanditswe amen haleluya aricyo yagombaga gucunguzwa shekeli 30 ikosa rya gatatu niringire kwemeza urupfu gutegeka kwa kabiri 18 no kwicumi katureba gutegeka kwa kabiri 18 no kwicumi tegeka kwa kabiri muri mwe ntiyazabone kucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro aha cyangwa ukora iby'ubupfumu cyangwa uragurisha ibicu cyangwa umupfumu garukiraho ndaza kuvuga ikindi dore ubumenyi ufite muzimana nibyo abana bawe nabo bazagira ubumenyi ufite kuko nibwo uri mutoza abana nabo nubwo bazagira Yefuta kubera kudasoma ibyanditswe no kumenya ibyanditswe ni nacyo gituma umukobwa we yamubwiye nawe yama yemera aravuga ati papa mpa amezi abiri gusa ngende ndirire njyane n'abakobwa ndirire ubukumi bwanjye ndindange zuzugire gute ntambe muzamuke mu bumenyi buzatuma n'abana bazamuka ni muzamuke mu bumenyi bw'iby'Imana imihigo muhiga muzamumenye uko muyiga munamenye naho muyikuye muri Bibiliya reka ngaruke ku kintu mucumve neza
kugira ngo muze kubimenya neza abarewi 18 no kuri 21 tagenda nsobanura kugira ngo mwumve barewi abarewi 18 abarewi 18 makumyabiri wahabonye 21 ntugatanga uwo mu rubyaro rwawe ngo umutambire Moleki Moleki kandi ntugasuzuguze izina ry'Imana yawe. Okay, garukiraho. Moleki fashe Moleki. Moleki ni ikigirwamana cy'Abamoni. Ni ikigirwamana cy'Abamoni. Kandi abamoni bo uko bakoraga bagaze batanga abakobwa cyangwa abahungu bakabatamba bakabica noneho mwumve ko Yefuta yiganye umuco w'abamoni barimo barwana atekereza ko nawe gutamba umwana we ari byo biza kumuha insinzi ariko mfatire ku rundi rugero rworoshe. Imana yagerageje Aburahamu iramubwira ngo fata umwana wawe umujane ku musozi Moriya numara kuhagera umuntambire. Bibiliya iratubwira ngo umwana abajije se mu nzira ise yaramusubije ngo Imana iribugire gute iribwironkere. Icyambere yari azi ko Imana idakunda igitambo cy'abantu iribwironkere. Bageze ku musozi Bibiliya iratubwira ngo afashe umwana agiye kumutamba marayika w'Imana aramubwira ngo hindukira Aburahamu we abone intama iruhande iziritse. Ni ukuvuga ngo yabonye incungu ariyo ntama. Uyu mwana yari akwiriye kubona incungu kandi Bibiliya yatweretse ngo yari shekeli 30. Haleluya. Haleluya. Ameza abiri. Abakobwa bose barimo barira. Ameza abiri. Abakobwa bose baragiye barira. Yefuta yishe umwana we abandi babireba. Yishe umwana umwe we abandi babireba, abatambyi babireba, abasomye babireba. Umugabo witwa King yavuze gutya. Ndahuza, ndahuza iki kintu. Martin Luther yaravuze gutya. Ngowe ntazababazwa n'abamwanga ngo ariko azababazwa n'abamukunda bacecetse ngo abo gusa niwe bamubabashe abagize gute abamukunda kandi bacecetse niwe wonyine bababashe kwangara kwanga nyine. Haleluya. Kugira ngo turangize mwumve iki kintu iki kugira ngo tuze kurangiza abacamanza urahasoma hombi hombi kugira ngo bahumve ndahuza utundu tubiri turaha ngaha icyambere 17 no ku murongo wa gatandatu abacamanza 17 no ku murongo wa gatandatu camanza. Chamanza 17 murongo wa gatandatu muri yaminsi abisiraheli nta mwami bari bafite umuntu wese yakoraga icyo ashatse ja kuri 21 no ku murongo wa 25 muri ico gihe Israel nta mwami ngo umuntu wese yakoraga icyo ashatse 20
ariko icyo gihe abisiraheli nta mwami bari bafite aha nta mwami bari bafite kandi umuntu wese yitegekaga uko ashatse kandi umuntu wese yitegekaga uko ashatse cyo gihe nta mwami kandi buri muntu wese yitegekaga uko ashatse Kavuga imwe. Timubona girango ndangise babwiri. Imigambi myinshi twifatiye mibi mu buzima. Nuko tutaza dusoma ibyanditswe. Subire muri aya magambo. Imigambi mibi twifatiye mu buzima nuko gusa tutaza dusoma ibyanditswe ubu numvishije iki wabikuye he maranga mutima nazamuka ubu aya warazamuka ariko y'Imana ndazazamuka aya yagendera mu ijambo ryayo impamvu dore kudasoma ibyanditswe ni nko gutunga intwaro mu nzu intwaro ugafata intwaro ukayitunga mu nzu irimo amasasu kandi utazi kuyikoresha subire mu iryo jambo gufata bibiliya Imana ishimwe wirirwa basibaha hangaha za kadomwa ntawe badahaza ibiri zitatu yewe barazibaha barazibaha te murazifite mu nzu murazifite ariko mbabwire nimba ufite zibiri zitatu bibiliya udasoma ufite intwaro eshatu ufite imbunde eshatu utunze zirimo n'amasasu ariko utazi gukoresha Imani tuganze. Amen. Reka dukomere ijambo ry'Imana amashyi cyane. Arakoze cyane umukozi w'Imana. Nawe reka mbasabe tumukomere amashyi Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha kandi yubahirije gahunda neza avuze ibyo yagombaga kuvuga witeka guha umugisha mukozi w'Imana Bwana sifiwe sana tugeze mu mwanya mwiza wo kwakirana mu nzu y'Imana abagiriwe ubuntu ab'Imana yemereye kugira ngo tuboneke mu nzu yayo Imani himbazwe. Haleluya. Dusuhuzanye haleluya. Imani ibahe umugisha. Kandi Imana ishimwe ko yatwemereye kuko harimo abandi batabishoboye. Harabarwayi, harabafite izindi ngorane. Ariko Imana ishimwe. Ubuzima ni imvange niko umukozi w'Imana yatubwiye. Niko bimeze. Abo Imana yagiriye ubuntu ikatwemerera kuza kwishima reka mbasabe tuyikomera amashyi rwose Imana ibaho umugisha kuri ayo mashyi muhaye Imana kuko ntacyo dukora ngo tubeho n'ubuntu tugirirwa n'Imana rero bene data ndabakiriye mwese mu nzu y'Imana amen aha ni mu nzu y'Imana abakunda gutaramira Imana abakunda imana mwese kandi mwaje kare kugira ngo mwumve imana uwiteka imana iduhane umugisha twese amen kubona abantu kigari mwicaye mu gatuza rwose imana ibaho umugisha muwakire mu izina rya Yesu twakiriye abagize itorero ryacu harimo abayobozi
bashumba bacu bamwe bavuye kutuganirira Imana guhumugisha mukozi w'Imana twakiriye inzego zose z'itorero zirimo hano mu itorero reka mbasabe tubakomera amashi Imana ibaho umugisha kuko nibo batekereje ko twajya duhura tugaterana bakozi b'Imana bayoboye uyu muryango torero Calvary mwese aho muri urubyiruko aba mama ndi kubabona imbere yanjye Imana ibaho umugisha amen twakiriye abaririmbyi bacu ushiftimu yacu mbasabe tubakomera amashi baturirimbiye neza baririmbiye Imana yabo Imana